Amahoro yanjye n'aya Data nabe muri mwe, ntore biremwa mwese mutuye isi. Ndi uganje rwagati muri mwe, ndi uganje mu biremwa, ku bemera n'abatemera, ku bizera n'abatizera. Mu bubasha bwanjye butavogerwa, budakumirwa, kubw'umugambi ukomeye wanjye na Data, dukomeje kubabungabungira umutekano, kubamenya, kubashyigikira, kubategurira ibiri byiza. Nimumenye rero ko tubafiteho umugambi, ko nta kiremwa na kimwe ku isi tudafiteho umugambi, kandi umugambi mwiza wo kubahindura intore n'intumwa zacu mu buryo twishimira. Nibyo umwanzi yarabanyaze, icyiza twabahaye aragihindanya, kandi icyo njyewe na Data twabifuzagaho kandi twabashakagaho ntimwakibamo neza uko bikwiye kandi uko mbyifuza. None igihe kirageze rero kugira ngo dukure ibitotsi mu byacu no mu bacu, kugira ngo tuyungurure dusukure, kugira ngo mwakirane ikibatsi cy'urukundo kandi imbaraga n'ububasha bwanjye bigaragare muri mwe. Narabakunze nemera kubapfira ku musaraba kugira ngo mbahuze na Data, kandi mbagaragarize urukundo rwitanga, rutanga byose kugira ngo buri wese yigireho kandi afatireho isomo ryo kumenya gukunda byuzuye. Ariko benshi urwo rukundo bararutatiye bajya kure yanjye, birengagiza iyo neza yanjye n'iya Data. None igihe kirageze kugira ngo abatannye abatakaye tubagarure mu nzira y'ukuri n'ubutungane. Muhagaze mutabemera, muri mu murongo wuhe? Ko mbona benshi badandabirana nk'abasinzi, bagaragara nk'aho bari mu by'Imana ariko batabirimo, ko amashyaka y'umwanzi akomeje kwiyungikanya mu buzima bwanyu, aho kugira ngo muzirikane icyo mwatorewe mwahamagariwe, mukaba mukomeje kwizungurukaho, aho kugira ngo murekure icyaha n'igisa nacyo, mungane kandi mungarukire n'imitima yanyu. Nkabona mujagarariye mu isi, bamwe baharanira amakuzo n'ibyubahiro, kuko ibyanjye babisimbuje iby'isi, kandi ibyanjye bakabisimbuza icyubahiro. Yemwe ntore ntumwa mwahamagawe kandi mwahamagariwe kugira ngo mwamamaze ijambo ryanjye mu biremwa, muhagaze mute mu bo mubereye ku rugamba cyangwa se mu bo muhagarariye, ko iki gihe ari igihe cyo gupfukama mugasenga, mukaba maso, mugakubitira umwanzi kure, kugira ngo icyo abifuzaho kandi abashakaho ntakigereho. Nimukanguke musenge, mwihane, mwisukure, kandi mumenye ko muhetse imbaga itabarika, benshi bari ku mugongo wanyu, kugira ngo mubaramire kandi mubarohore. Imwe abasiswa amavuta, ni igihe cyo kuba maso kugira ngo mumenye intama mushinzwe, kuko umwanzi yabanyaze kandi ibirura byabononeye ibyiza mwahawe kandi mwagabiwe, aho gucungira umutekano izo mushinzwe, mukarangwa no kwiragira kwiyobora, benshi bakaba baratanye ku mpamvu yo kutabererwa amaso. Erega buri wese arahamagarwa, kandi buri kiremwa muntu wese afite talenta yahawe kugira ngo acuruze neza, abashe kuba mu murongo wanjye nifuza kandi nshaka, ndetse harimo n'abahawe talenta y'ikirenga kugira ngo babere maso benshi. Ni igihe rero cyo kugira ngo Data yururuke mu mbaraga ze zikomeye, kuko akavuyo n'akaduruvayo gakomeje kwiyongera no kugwira mu isi, kugira ngo abagaragara nk'abari mu iyobokamana by'ukuri tubagaragaze, abishushanya n'abiyoberanya nabo bagaragare. Erega benshi bitwikiriye umwambaro w'intama ariko imbere ari ibirura. Ni igihe rero cyo gucyaha ibirura kure, kugira ngo ububasha bwanjye na Data buyungurure kandi busukure buri kimwe cyose, ko ntawe ufite aho ahisha hatazagaragara kandi hatagaragarira amaso yanjye. Ngiki igihe cyo gutangaza kandi gushyira ku mugaragaro imyifatire n'ibikorwa bya mwene muntu. Erega murarushywa n'ubusa ko mwirukanka ku isi muzasiga, ndetse n'ibyo murundarunda mukazabisiga, ko bizabaca mu myanya y'intoki mu kanya gato, mukabiruhira kandi mukabivunikira, ariko bikazaribwa n'abatarabiruhiye. Mutunge umutima w'ubwenge kandi mutunge umutima usukuye, umutima w'impuhwe n'uw'imbabazi. Byose mubikore muharanira guhesha ikuzo Data, kandi kumpesha ikuzo n'icyubahiro nkwiriye, kuko natanze byose kandi nkamena amaraso yanjye kugira ngo mbarongere ubugingo bw'iteka. Benshi urukundo rwanjye ntibakirwitaho kandi barwirengagiza nkana, kuko bumva ko bihagije, bageze iyo bajya bakenutse ku bukene bw'imibiri, ariko roho zabo zaraguye isari. Igihe nk'iki rero akaba ari igihe cyo kubagaragariza kwishuka no kuyoba kwa bamwe bumva yuko imibiri bayihagije, ariko roho zabo zarishwe n'inzara n'inyota. Harahirwa utunze umutima mwiza, uw'impuhwe n'uw'imbabazi, kandi akamenya kwita kuri roho ye n'umubiri, kandi akamenya kwigenzura mu buryo bwose, atihenze kandi atibereye, akamenya kwikosora igihe yaguye. Ko njyewe mporana impuhwe n'imbabazi kugira ngo nakire abantabaza kandi abantakambira. Ntore zanjye, ntumwa zanjye, nimukanguke muve mu kajagari k'umwanzi, ko iki gihe atari igihe cyo kudamarara, ko umwanzi ari kubarangaza kugira ngo abanyage amakamba yanyu mwagenewe kandi mwateguriwe. Rega abana b'isi babarusha ubwenge, kuko bari kurushanwa mu byabo, bakamenya kwizigama no kwiteganyiriza, ariko mwebwe ntimubasha gutekereza iby'ijuru ngo mubashe kwizigama no kubyiteganyiriza mu buryo bwuzuye. Nimusenge ubutarambirwa kandi mube maso, mumenye yuko muri ku rugamba, kandi mumenye yuko mwahamagariwe ibikorwa bikomeye by'urugamba. Si igihe cyo kudamarara, si igihe cyo kurambirwa, si igihe cyo kunanirwa, ni igihe cyo kuba maso kugira ngo mwitandukanye n'ibikorwa bibi byose by'umwanzi. Erega ndabakunda kandi umutima wanjye w'impuhwe ubahoraho, kuko nkomeza kuzisendereza muri mwe, kuzisakaza mu isi, nkahora nteze ibiganza imbere ya Data kubw'impuhwe zanjye, kugira ngo atabatsemba kandi atabarimbura mu isi ye. Kuba muhagaze rero muriho kugera kuri uyu munsi, batuye isi, ni impuhwe zanjye n'iza Data. Mpora iteka mbatabariza kandi mbatakambira kugira ngo impuhwe zanjye zihore kuri mwe, ariko igihe kirageze kugira ngo Data arekure umunyafu we kuri buri muntu wese wanangiye umutima, kandi arekure ububasha bwe mu isi kugira ngo buyungurure kandi busukure buri wese. Erega isi ibiyiriho byinshi byarandujwe n'umwanzi, byaratobamwe, byarahindanyijwe n'umwanzi bitewe n'imikorere n'imyifatire ya kiremwamuntu idahwitse. Niyo mpamvu mbaburira kandi nkomeje kubana namwe mu njyana ikomeye, mbabwira nti nimwitegure kandi mube maso, kuko nta gisibya icyo Uhoraho Imana yavuze yagambiriye aje kugikora, kandi ntabatunguye kuko twababwiye kandi twababuriye igihe kirekire. Se mwebwe iyo murebye murabona mwerekeza he cyangwa mugana he? Induru n'akaduruvayo muhoramo katari byo mwahamagariwe, ahubwo mwahamagariwe gukundana, mugahamagarirwa kubaha Imana. Nimurebe mu isi hirya no hino, benshi bibagiwe urukundo rwanjye n'urwa Data. Ese mubeshejweho nande kandi mubayeho kubw'imbaraga zande, kubw'umwuka muhumeka wande? Benshi bibwira yuko ari uko bariho, kuba bariho aribo babifitemo uruhare, cyangwa se ari uko batunganye, cyangwa se ari uko bazi ubwenge, bafite uko bahagaze, bazi kwiyitaho no kwitunga. Ariko Data arekuye byose byahagarara, kandi Data arekuye mwese nta n'umwe wahumeka. Niyo mpamvu rero ari igihe cyo kuva mu burangare kandi kuva mu bitekerezo bifutamye, kugira ngo mumenye ubagabira ubuzima, kandi mumenye uwo muvomaho imbaraga, muvomaho ubumenyi, muvomaho ibyiza bibaha kwirirwa no kuramuka. Ntimukanguke musenge kandi mwihane, mumenye yuko iyi si muyiriho nk'abagenzi, kandi mwayizaniweho nanjye na Data, mutayizaniweho kwidegembya cyangwa se kunyukanyuka no kuribata ijambo ryanjye, dore ko benshi bihandagaza kandi bakizamura, bagatuka izina ryanjye n'irya Data, ijambo ryanjye bakaripfobya kandi bagashaka kuricecekesha burundu. Ariko kandi ngiki igihe kiraje, intangiriro y'ibikorwa byanjye bishya na Data mu isi, kugira ngo nshyigikire ijambo ryanjye n'irya Data ryumvikane mu matwi ya buri kiremwamuntu wese uri ku isi, kuko tuje kwiyigishiriza mu kurekura ububasha bwa Roho Mutagatifu kuri buri wese, kugira ngo abashe kumva no kumvira icyo twifuza kandi dushaka. Tuje gusezerera ab'imburamumaro n'ab'inkozi z'ibibi, kugira ngo dutangirane n'abemera ibikorwa bishya mu isi, kandi dufungurire imigisha abacu bakomeje guhagarara neza ku murimo, kuko dukomeje kubateza intambwe kandi kubabungabungira umutekano no kubashyigikira. Intore zanjye na Data, mwebwe mwanambye ku ijambo ryanjye kandi mugakomera mu rukundo rwanjye, ndabazi, ndabasobanukiwe. Ibibarushya birahari, ibibagora birahari, ibibaremerera birahari, ariko nimuhumure kuko intsinzi ya Data iri bugufi. Nimwakire gukomera no gukomeza kuba intwari ku rugamba, muzirikana ko nta cyiza kitarushya, ko nyuma y'urugendo rw'urugamba hari amahoro kandi hari ibisubizo bizabaha Kuzirikana urugendo mwagenze n'inzira mwanyuzemo, ibikorwa mwakoze kugira ngo mugere ku mutsindo, bikabera isomo benshi, inyigisho kuri benshi badamaraye muri iyi minsi kandi muri ibi bihe. Buri wese icyo yizigamiye nicyo agiye gusarura, kandi buri wese icyo yashyize imbere nicyo agiye gusatira. Niyo mpamvu rero nsaba abanjye mu bihe nk'ibi kugira ngo muharanire ubutungane, mwiyeze kandi mwisukure imitima yanyu izira icyasha n'umwanda, maze roho zanyu zibe roho zitagatifujijwe kandi roho zitunganye, kugira ngo imibiri yanyu ibereho gukuza izina ryanjye kandi mubereho gusingiza izina ryanjye n'irya Data. Nimukore ibyo gushaka kwanjye na Data, inzira zigishoboka, ko imiryango igiye gufungwa kandi amayira agiye gufungwa, kugira ngo uwakoze ahemberwe ibyo yakoze, utarakoze nawe ahemberwe ubugwari bwe, kuko nyine igihe kigeze kugira ngo ibihano n'ibihembo byoroke mu bantu. Erega amakuba n'ibigeragezo bibagwirira abantu iki gihe, byinshi nibyo mwikururira ko mwanangiye umutima imbere yanjye n'imbere ya Data. Ntimwite ku cyo tubabwira kandi ku cyo tubatoza, ahubwo iteka ryose mugahorana ijosi rishingaraye kugira ngo mwumve ntimwumvire. None rero igihe kiraje kugira ngo tuvangure kandi tuyungurure dusukure, ko ntawe tuzatuma gukora uwo murimo, ari jyewe na Data ubwacu tuzawukora mu mbaraga zikomeye, mu bubasha bukomeye, kugira ngo hatagira uwishuka n'uwibeshya yuko ububasha bwacu afite uko agomba kuwukwepa cyangwa se guca ku ruhande. Twatoye abacu bazahagararira imirimo yacu mu buryo bwuzuye, kuko dukomeje kubambika imbaraga zo kubatagatifuza, kugira ngo twuzuze isezerano twagennye kandi twateguye mu buryo bwuzuye. Si bo bazakora, nitwe tuzakorera muri bo mu buryo bwuzuye kandi mu mbaraga zitavogerwa kandi zidakomwa imbere, kuko ibikorwa byacu nibitangira, ibya bene by'abari ku isi byose bizahagarara, ko ntawe uri ku isi udusumbije imbaraga, ububasha n'ubushobozi, kuko bose bari munsi y'ibirenge byanjye n'ibirenge bya Data. Tukaba rero tuje gukandagira umubi n'ikibi cye, kandi tuje gusenya ibyo mwene muntu yashyize imbere, akibagirwa ijambo ryanjye n'irya Data. Nimubeho rero nk'abahanga n'abanyabwenge, mwubaha Imana yabaremye. Iyaba mwakundaga mugafunguka imitima yanyu, mukanyemerera tukagendana, mwahunzwa iminsi mibi kandi mwakingwa ibyari bigiye kubagwirira. Ariko kandi nta kabuza umubi agomba guhabwa ibihano bimukwiriye, kuko turambiwe akajagari n'akavuyo kari mu bantu muri iyi minsi kandi muri ibi bihe. Nimunkomereho ndabakomeje, mwebwe mutakamba kandi muhore imbere yanjye n'imbere ya Data, ntimurambirwe kandi ntimunanirwe, ko muri ku rugamba kandi twabatangije, tukaba twiteguye kuza ikivi cyacu. Umunsi mwiza, ndabakunda, nimukanguke mukomere ku rugamba, ndabashyigikiye ku rugamba, ntimuri mwenyine, nimukomere mukataze, ko igihe cyo kurangiza byose gihari. Umunsi mwiza, ibihe byiza, ndabakunda cyane, Yezu Kristu w'i Nazareti, amahoro amahoro.